Yesirika mpike nguha ikaze ndagushimiye kandi nguha ikaze dukomeje kubagezaho amakuru atandukanye ari kuvuga kuri Ndimbati yamaze gutabwa muri yombi butuvugana akaba ari imbere y'ubugenza cyane ndetse Libu ikaba yamaze kubyemeza ko yamaze gufatwa mu magambo y'umuvugizi wa Libu Rwanda bwana Murangira Thierry akaba rero yabihamije avuga yuko ubwana Ndimbati nawe ari mu gihome aka kanya akurikiranyweho gusambanya umwana utujuje ubukure. Amakuru twe twabagejejeho na mugenzi wanjye mama Isabelle ariko nanyenje kubagezaho andi makuru aka kanya abari trend. Banza ukore subscribe kugira ngo inkuru nyinshi zikugereho gatanu kuri gatanu yibayita Hot 250 TV yacu kandi yizewe byose rero mbangira ngo mbikubwire nta na kimwe nciye ku ruhande. Ndagushimiye ko twumvira Australia, Tanzania, Kenya, Uganda, USA. Mwese nizere ko mumeze neza cyane kandi mubwira munyurwa n'ibiganza twabateguriye cyane. Hanyuma uwagambaniye Ndimbati ndetse n'uburyo yamugambaniyemo ni inzira ndende kandi iri buze gutuma iyi showbiz yacu cyangwa se aya mashyari ndeka ariko mbivuga kubera ko byamaze kumenyekana. Yamugambaniye gute nyuma yuko rero uyu mukobwa uvuga yuko yafashwe ku ngufu na Ndimbati amuhaye inzoga yitwa Amarura hanyuma akaza kumusambanya atabizi ati mperuka ndi mu modoka n'uyu mupapa ariko jyewe naje kwisanga ndi mu buriri ati ntumbaze uko nagezeyo. Hanyuma rero ikindi kandi cyagurukije ibintu byose nuko uwo bita Frida Wusu wabyaye aba bana b'abakobwa b'impanga ba Ndimbati we yaje avuga byinshi cyane ndetse ukumva ko harimo inkuru ndende y'ubuzima uyu mukobwa ahura na Ndimbati. Byari byifashe bite, byari bimeze bite n'amagambo menshi cyane gusa waba yishe inyuma ngo yo gufungisha Ndimbati nkuko bagiye bivuga bamwe benshi batandukanye bakivuga bati umuntu ufungishije Ndimbati bamwita Sabe wo ku Isimbi muramuzi ni umunyamakuru ukora ibiganiro byariya ku Isimbi ariko ntakunde kuvugaho rumwe n'abantu baba muri iyi myidagaduro bavuga yuko uyu mugabo nawe adashobotse ndetse iyo Sabe akwanga rwose aba yumva yakora igishoboka cyose ngo ube wava muri ibi bintu. Ni byavuzwe n'abantu hari benshi twaganiriye ndetse n'ibinyamakuru bitandukanye n'ama TV akora online ni menshi ari kugenda focusinga kuri uyu mugabo Sabe umurungi wa Isimbi TV avuga yuko ari we wagize uruhare mu kuza kugambanira ndetse no guta muri yombi yatumye yabaye imbarutso yo guta muri yombi Ndimbati. Ibi ngibi bavuze ati se Ndimbati yapfaga iki na Sabe, bamwe bakavuga ati Sabe nyuma yuko ahamagaye Ndimbati umukobwa amaze kumuha icyo kibazo yaje kumusaba amafaranga miliyoni eshanu rero nizo Ndimbati yimye uyu Sabe ahubwo amubwira yuko uyu mwana w'umukobwa ubwe yamufashije ahubwo bimutunguye kuba bisanze mu itangazamakuru. Sabe nyuma yo kuza rero guhamagara Ndimbati ntago byagarukiye aho ngaho amaze kumusobanurira ikibazo uko kimeze yaje kwaka Ndimbati ibihumbi 500 ari n'amakuru atari uvumbi benshi bakavuga bati se Sabe kubera iki kuki atafashe Ndimbati ngo amujyane ku ruhande amubwire mukorere ibi ngibi niba na business umwana ashaka muyikore. Hanyuma Ndimbati rero mukuza kumva iyo nkuru iri hanze ndetse anavuga yuko uwo mukobwa agenda yitirira abana undi mugabo ati nubwo mufasha nkabyemera kuko twaragiyamanye ndetse cyane aragikoze ariko mu by'ukuri uyu mwana w'umukobwa nawe arantunguye kuza kumusanga rero anjyanye mu itanga z'amakuru. Hanyuma rero Sabe aza ngo kubwira Ndimbati rero kugira ngo iyi nkuru ninyishyira hanze karaba ndakurikirwa ku rwego rwo hejuru ariko aka kanya rero ndagusaba miliyoni 5 zonyine. Ayo ni amagambo byabaye mu ibanga, ni ibintu byabaye behind mbere y'uko iriya nkuru isohoka y'uriya mukobwa mu gihe habayeho kumvikana hagati guke Ndimbati ndetse n'uyu munyamakuru umurungi Sabe wo ku Isimbi yanze kumva rero ngo ibyo yamusabaga hanyuma aza kuba yataka n'ubundi se ahita akora ikiganiro abwira umukobwa kuza bagakora ikiganiro. Nyuma Sabe uyu nguyu yaje gukora ikiganiro ndetse apininga nimero ngo yo gufasha uyu mukobwa, abantu bakibaza uyu mukobwa akeneye gufashwa. Ndimbati
mu biganiro byagiye biba mwigize mwumva uwo bita Ndimbati ananirwa kwishyurira uyu mukobwa yajyanye Kamonyi amukodeshereza he amujyana he na he umukobwa nawe kubera gukunda Kigali Kigali iraryoha my friend Kigali iraryoha aranga neza yanga gujya mu cyaro ko Ndimbati yashaka kumufasha bityo ibyo rero byari gufasha Fredo wose kwita kubana cyane cyane yuko Ndimbati yanabemeraga nyuma rero yamakuru yaramaze iminsi mu bitangazamakuru yuko umwe mu bakinnyi ba filimi uyu Ndimbati uko nabikubwiye rero yateye inda umukobwa utaruzi imyaka y'ubukuru ufite imyaka 17 byarangiye nyine amaze gufungwa nkuko umuyobozi w'urwego rw'ubugenzacyaha RIB umuvugizi wa RIB bwana Dr. Murangira Thierry yabivuze yavuze yuko nyine yamaze gusambana kandi akurikiranwe yamaze gufungwa kuko akurikiranwe icyaha cyo gusambanya umwana abandi batese uyu mukobwa ko Ndimbati baryamanye kera bikava kuri refu yo kuryamana bikagera kubyara abana rebe ikintu bari kungana sabe niki kintu sabe ni umutegetsi abo niko ni umutegetsi ku buryo yigize umuvugizi wa rubanda ni byavuzwe n'abantu uragenda ubinyarukira ubirebe rwose umuvugizi wa ko Ndimbati yemeraga kuba afasha aba bana akafasha nura mugore kubera iki yashatse amaronko adafatika muri muri iki kibazo cya Ndimbati kandi bose ari abagabo ati uyu munsi sabe aba ni abantu kumbuga nkoranyambaga ati sabe mu comment menshi y'ibiganiro sabe yagiye abafocus bamufocusinzeho cyane navuga bati rero yo sabe n'umwana mu bandi bati sabe utamuza aramubwirwa sabe buriya n'umwana n'umugabo utawugira urwango rukomeye cyane ni amagambo yagiye avugwa n'abantu benshi cyane hanyuma se mu gihe rero Ndimbati yamaze gutabwa muri yombi igikurikiraho n'ukwakira ikirego kikaza gushyirwa mu rukiko nyuma gatumizwa cyamuhama ibyaha by'umuntu wafashe umwana utuje imyaka nawe urabyumva ni imyaka 25 bamwe bakavuga ati se sabe ibi bintu biraza kukumarira iki koko niba mu byukuri Ndimbati agiye gufungwa nyamara mwari kuganira ahubwo mukamugira inama ese yigize agirwa inama mu byukuri arangije yanga kugira ikintu avuga yanze kugira ikintu atangaza arangije afunga umutwe ibyo byabayeho nyamuneka sabe byo wenda abantu bashaka kungira ngo bakumve ndetse bumve mu byukuri wowe waganya Ndimbati turike kugenda muri sanse yindi mwaraganiriye hano ubutumwa bwari bwinshi kuri Instagram abandi bati hey ati niba mufunge kuko mba gukurikiranwa nibitekerezo ati Edine irabikemura ahubwo ukuntu usobanutse ukaba utari wayikoresheje ngo umenye abandi bati rero undi kamikazi yanditse yitekerezo rero kivyanye ndi kugira mbibona undi ati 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 iyo nkuru rero ya Ndimbati na RIB iranshimishe kuko byongeye kunyereka ko turi mu gihugu gifite ubutabera ntitugashake kubigira ibintu bito kandi bikomeye ha undi na wati sinshigiki uburaya ariko sabe na wari kuganira Ndimbati bityo ntabashe kuba yafungwa ahubwo akita kubana ubwo se naramuka afunzwe abana be nduzabitaho imitungo asize n'ubundi zakoreshwa mu bana biwe nigira ijire kubera dahari so ngaye nguko cyane undi ati Ndimbati we yihangane nta kundi bibaho atariko ba okay ni bwinshi cyane ubutumwa hano bwagiye buzaho gusa reka ngushimire cyane wumve ngo uyu mugabo Sabe yakomeje kuvugwaho cyane ariko se Sabe yakoze icyaha kuba yaravuze kuri Ndimbati kugira ngo amutanga akurikiranwe kubera koze icyaha muduhe comments aho ngaho muduhe comment twumve niba koko Sabe yarakwiye guceceka icyo ni ikintu umuntu yahita avuga ariko aka kanya cyo nakubwira jyewe nuko twavuga reka tubitega amaso Ndimbati mu by'ukuri Imana imuhe umugisha abashe kuba yafungurwa asaba imbabazi abashe kwita ku muryango kimwe n'abandi niba ari amanda yaciwe ariko ibi byose bize kuba bikemuka ndagushimiye kandi nkomeje kukwifuriza umunsi mwiza ndetse n'igicamunsi ndabakunda kandi abishimira iba yitaho Titufti TV yacu yizewe.